Uyu ni umujyi utuwe n'abaturage barenga 1,300,000, akaba ari umujyi bikeka ko nabo bagiye kwirukanga, bakirukanga imishwaro, bagahunga, bakirukanga, bahunga urusaku rw'amasasu, ndetse bahunga imbunda ziremereye cyane kabisa, imbunda zifite imbaraga, imbunda zitarebanura, imbunda zitarobanura ku butoni, cyangwa se imbunda zibasira uwo ari we wese, umuremure, umugufi n'umuremure, ndetse ukomeye n'uworoheje, bose ziraza zihitana, ziraza zikongora. Benshi bakomeje kwirukanga. Rero ibigo by'amashuri byafunzwe. Nta wundi mujyi mvuga uretse umujyi wa Bukavu. Uyu mujyi wa Bukavu akaba ari umujyi M23 nayo itangiye kugira amajanja, ndetse bakaba bavuga ko iri hafi cyane kabisa y'uyu mujyi. Abenshi mu baturage bakaba biteguye cyane mu marira cyane ndetse n'agahinda kababaye, kuko ibyabereye ku muturanyi wabo Goma hakurya ahangaha rwose ntabwo byari byoroshye, aho benshi babuze ababyeyi. Ese byimeze gute? Byifashe gute? Habaye iki? Byagenze gute? Ni nyuma y'uko Abarundi bohereje abasirikare, batayo zirenga enye zose, brigade zirenga enye zose zikaba zoherejwe mu kara gace k'u Burundi kugira ngo zibashe gufatanya n'imitwe igiye itandukanye ifasha kiriya gihugu cya leta ya Kongo kugira ngo barinde umutekano wa Bukavu. Ni nyuma y'uko Evariste Ndayishimiye we yari yihanangije akavuga ati: "Byaga bikunda nzafasha umuvandimwe wanjye Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo," ati haba mu mage ndetse mu makuba, ndetse uzagerageza kumuhangara nanjye nzamuhangara. Ese biri buze kubahira? Noneho kuri uyu munsi abaturage benshi bo benshi batangiye guhunga, bafite amafaranga yabo, abanyemari, abanyabizinesi, ndetse ibigo by'amashuri byafunze, bizinesi, ubucuruzi bwose bwahagaze, ubuzima muri make mu mujyi wa Bukavu bwahagaze. Abaturage batuye mu nkengero z'uyu mujyi benshi batangiye guhungira mu murwa hagati kugira barebe ko M cyangwa se M23 yaza ikabasanga aho ngaho rwose. Ndetse mu bayobozi agashya kagiye kagaragara, cyangwa se ibintu byagiye bigaragara, ni uko abenshi mu bayobozi bamwe biteguye neza uyu mutwe wa M23 kugira ngo nawe uze ubabohore, dore ko byagaragaye ko hari umuyobozi umwe mu mujyi wa Bukavu rwose wabazi nka rwose, arayitereka avuga ati: "Bahungu, murihe? Murihe? Muze mbaramize inyama, muze mbaramize amata, muze mbaramize buri kimwe cyose mwifuza, ndetse natwe mudukize iyi ngoyi." Ese biri buze guherera he? Biri buze kugenda gute? Ni nyuma y'uko rwose ubu ngubu tuvugana, izi saha tuvugana rwose, iyi ntara ya Bukavu, aka gace hirya hakurya y'iwacu kabisa, hakurya ya Rusizi, aho M23 nayo igiye gushozaho intambara, ndetse igiye kuvuga ngo igiye kubohora abaturage. Benshi bakaba bafite ubwoba cyane cyane, abaturage bari mu ruhande rw'abashyigikiye M23 bakaba bakeka ko iyi leta ya Kongo iri buze kubanza yabihimura, ikabanza yabica, ndetse ikabanza yabakorera ibyakorewe bene wabo hakurya i Masisi ndetse n'ahandi hose, nk'uko mwagiye mubibona muri za bibiri na kangahe ejo bundi. Rwose bakaba bafite ubwoba, ndetse batabaza ati: "M23 niba ari iza nize yihute, kuko turahumaniwe." Cyane cyane abaturage bari mu kwibasirwa n'ibi bintu bigiye bitandukanye akaba ari abaturage benshi bakunze gushyira mu bwoko bw'Abatutsi batuye hariya mu mujyi wa Bukavu, akaba aribo bantu bakuvuga ko bashobora kuba bagiye kugwisha ishyano. Amahanga yo yakuye abaturage bayo, barabahungishije rwose, abenshi buriye indege, abandi buri imipaka, ndetse bagiye kurebera iwabo isibaniro ku mbuga nkoranyambaga ahangaha, ndetse no kubyumvira ahangaha, mu gihe bagiye kuba bicariye batuje, ndetse inzirakarengane zo z'Abakongomani cyangwa se zaba mwe batuye mwa kara gace ka Bukavu bakaba bagiye kuhatikirira. Ni nyuma y'uko tubonye ko intambara isenya itubaka, ndetse intambara nta cyiza cyayo. Nyuma yo kubona ibyabereye mu mujyi wa Goma, ese biri buze kushyira iki ari Bukavu? Ese nabyo bigiye gusubira? Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti bavuga Ikinyarwanda, ndetse namwe mu nyumva mugiye mutandukanye mu ku isi hose, ese biragenda gute? Ibi bintu biri buze guherera he? Ni nyuma y'uko kabisa ahangaha i Bukavu umunyamakuru bagiye bamutangariza ko biteguye cyane rwose kwakira aba ba M23 ndetse n'izi ngabo za Congo. Igihugu cy'u Burundi cyo ati: "Rwose M23 ntizigere dutsinda, ntizigere dutsinda rwose, ntizigere dutsinda." Ni nyuma y'uko muri Nzeri 2023 nibwo Perezida Evariste Ndayishimiye na Felix ndetse na Felix Antoine Tshisekedi bemeranyije ingabo z'u Burundi zinjira muri Repubulika ya Demokarasi Iharanira Demokarasi ya Kongo gufasha FARDC ndetse na FDLR ndetse n'indi mitwe guhangana cyangwa se guhashya umwanzi wa M23. Ayo masezerano yafashije ubutegetsi bwa Gitega kwemera ku mugaragaro ko ubufatanye n'ingabo mu mirwanire muri Kongo buzakomeza bugenda bushyira imbere rwose, kuko ari nta na kimwe kizabaca mu ntege. Ni kubwo iyo mpamvu rero ingabo z'igihugu cy'u Burundi FDNB zimaze kohereza abasirikare bari hagati y'8,000 ndetse na 12,000 mwa kara gace ka Bukavu. Ese aba basirikare bo bari buze kubigenda gute? Ni nyuma y'uko amakuru agiye acaca agenda agaragara ku mbuga nkoranyambaga y'uko abasirikare b'u Burundi benshi bafashwe mbere, ndetse abandi baza kwicwa, ndetse Evariste Ndayishimiye we akaba yaragize iyi nkuru ubwiru, ndetse abenshi mu basesenguzi akaba ariyo mpamvu barimo bavuga ngo niyo mpamvu yongeye mo abasirikare, kuko abenshi be bafashwe mbere, abandi bakabura ubuzima. Byagaragaye yuko buri musirikare umwe wa. w'u Burundi akorera amafaranga agera ku madolari 5000. Aha amafaranga, amadolari, amabuye y'agaciro. Ubwo iki cyo nkigarutseho ni urundi rwego aho amabuye y'agaciro, zahabu, diyama bisimbuzwa ubuzima bw'abasirikare cyangwa se ubuzima bw'abaturage. Ati: "Mugende sha, murwane, mwicane, mukubitane, mukore icyo mushoboye cyose, nurokoka uzaza uhembwa 500,000 by'idolari. Urumva, nurokoka uzaza tuguha amafaranga." Ni abacashuru, ni abacashuru, ni abakozi b'amafaranga. Amafaranga na zahabu byo muri Kongo byo biri buze kumara abantu benshi cyane, biri buze kusiga Afurika, ndetse cyane cyane ibihugu byo baturanyi bibasize iheruheru ku bw'inyungu za bamwe na bamwe. Hari n'abandi basirikare ba M23 ndetse bakomeje kugenda basatira uyu mujyi wa Bukavu neza cyane. Ni nyuma y'uko umujyi wa Goma we barangije kwigarurira cyane cyane, ndetse bakaba basizeho n'ubuyobozi, aho byagaragaye ko za Beni, za Butembo ho basizeho na ba mudugudu. Aha ubwo mvuze ba mudugudu, mwese mwahita mwumva ati ni système y'iwacu. Ni ubuyobozi kabisa bwasizweho n'ubuyobozi bukuru bwa M23 mu rwego rwo guhana amakuru ku gihe, kugira ngo ibikorwa byabo bigende bikomeza, ndetse n'amakuru agende atambuka nk'uko bayifuza. Ibintu bikomeje kugorana, ibintu bikomeje kugorana. Abaturage bazi ubwenge, mukoremo akarenge kanyu, muturiye aho ngaho mu mujyi wa Bukavu, mushobora kumva Ikinyarwanda, kuko sinzi ni isibaniro ho haraca uwambaye. Si tuzi ruze kubatabara, ese ninde ruze kubarengera? Ese M23 ribuze kubafasha, ribuze kubarindira umutekano mwese, mu gihe bari guhangana n'abasirikare bashaka amafaranga, bishwe n'inzara cyane bahari i Burundi? Ati 500,000 by'idolari, paka nivugane umwanzi, nivugane uharanira amahoro mu gihugu cye, cyangwa se nivugane umuturage wese uri buze kunyendereza. Aha Felix Antoine Tshisekedi ufite amafaranga, ngafite amafaranga cyane kabisa, mwiteguye kuyatanga, mwiteguye kuyatanga rwose, nta na kimwe cyamuca mu nkokora. Ati: "Uwemera wese araza dufatanye, araza dufatanye." Akaba ari inkuru zigiye zitandukanye rero zagiye zicaracara. Mbabwira ko muze mukore subscribe kugira aha ngaha mubashe kubona inkuru zacu ku gihe, ndetse inkuru zizewe, inkuru zizewe, ndetse inkuru mu ba mbere kabisa, nk'uko twabyemeje kujya tuzibagezaho. Ni kuri Santos Comedy Official, n'ahandi hantu wahasanga inkuru zihuse nk'izi ngizi rwose. Mbabwire ngo gusa ni isibaniro, ni isibaniro. Si ibyo tugambira, ahubwo tugambire kure icyatuma mu karere hagaruka amahoro. Ese hakorwa iki? Wowe urabona hakorwa iki muri aka karere kugira amahoro yagaruke? Ese ijwi ryawe aho ryagera amahoro akagaruka muri aka karere? Niba bishoboka, tabara, tabara, ndetse unatabarize. Ndi mu gihe abayobozi bo b'ibihugu bo birimo bihangana, birwana, bo bishingikirije ibihugu by'Uburati, muduhe ibyo bitwara, natwe tubahe zahabu, tubahe diyama, tubahe amadolari, tubahe amafaranga akomeye. Natwe muduhe ibyo bitwaro tubiri suke ku baturage bacu, ndetse bemere kuyoboka ko nabi no ku neza. Ese biri buze kurangira gute? Biri buze guhera? Iyi nkuru ntiwayicumbika kuko ni inkuru ziri kwenda zisubiramo. Ese nyuma ya Bukavu hazakurikiraho iki, mu gihe M23 we yumva ko igomba gufata Kongo yose, ndetse ikabohora Kongo, ikayobora abayobozi bamunzwe na ruswa mu bintu bigiye bitandukanye, ndetse umutekano akaba ari mukeya mu gihugu, bakaba bifuza kugira ibyo bahindura? Ese bizakunda? Reka dukomeze tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye rero, inshuti zacu z'akadasohoka, turabakunda cyane.